rwose ubwo kwihangana nibyo bya mbere no kwifata kuko ubuzima nabayemo bugoranye nkagera aho nicara nkifuza umusaza ndi umwana w'imyaka 17 nkavuga nti Mana umpaye umusaza akanjyana akanshyira mu rugo rwe wenda nagira umutuzo ibitutsi by'ababyeyi nasigaranye nabo bikahagarara abakunzi bacu rero nk'uko mubibona ni rwa rugendo rwanjye natangiye rwo gusura abamama babyariye mu rugo cyangwa se abafiyeneri reka tumuhe ikaze atangire twibwira tuganirize ubuzima bwe ni karibu murakoze nitwa Mukamana Jeanne d'Arc navukiye mu murenge wa munyine wa Nyamata akagari twari dutuyemo kari Murama umudugudu wa Mumesa njyewe mvuka nasanze mfite mama gusa data nawe nagiraga yari ahari ariko ntamuzi noneho ubwo mba muri ubwo buzima mbana na mama yakora mama aragerageza andihira amashuri ndiga mama yapfuye ngeze mu wa gatanu ubwo mama naramubazaga ati se mama ko njya ku ishuri kwiga bakambwira ngo ndi umukobwa wa Kanimba Francois uwo Kanimba Francois waba umuzi akambwira ati reka mwana wanjye ntasukugira ati nyine ubwo uwo ngo baba bavuga gutyo ni umuntu baba bakwitira nyine kubera ko nta mwana uba hatagira ababyeyi bombi rimwe nkajya kuvoma nahura n'umuntu nkabona ampaye amafaranga nk'ibiceri 200 cyangwa inoti ya 500 nagera mu rugo nabwira mama nti nahuye n'umugabo umeze gutya ampa amafaranga nayimubwira mama akafata inkono akankubita hafi yo kunyica ati uramenye ntibazongere kuguha amafaranga ngo uyafate ejo batazavuba bagutwara uwo waguhaga amafaranga wasanze ariwe papa wawe ni iki cyamuteye kubumukwangisha bigeze aho ngaho ntabwo yigeze gusobanura namaze gukura nigiye hejuru noneho ubwo nta nyine najyaga mubaza ibyo byose yanga kumbwira ubwo mama nyuma yaje kurwara arwara indwara ikomeye cyane ku buryo ubwo buzima iwacu kwa nyogokuru niho twabaga niho yambyariye niho nakuriye baza kumwanga bamajije kumwanga mama mwitaho bikomeye ararwara araremba ku buryo ibyo yitumagamo ninjye wabikoreraga amasuku bigeze aho mama aza gupfa mama amajije gupfa nari mfite imyaka 16 mama baramushyingura birarangira noneho nyuma yaho murumuna wanjye wo kwa mukuru wanjye wo kwa mama wacu niwe waje arambwira ati ngwino nkubwire niho tujyanana ku isoko papa yari atuye ku isoko kawe kuba n'ubu niho akiri nuko turagenda tugezeyo ati tugende hari ahepfo ubwo mbona wa mugabo wajyagamo amafaranga aransuhuza mbona aranyishimiye yaranogoshaga icyo gihe aranyogosha arangije kunyogosha dutashye na mukuru wanjye arambwira ati Brianne Wesco ubwo kubera ubuzima bubi nahise mbamo iwacu bakiri mama akimara gupfa nabaye mu buzima bubi nyogokuru yaranyanga bikabije ku buryo n'ishuri nahise ndivamo banze kundihira amafaranga yo kwiga ishuri mpita ndivamo ndicara ubwo maje kwicara nyine ubuzima bwarangoye ndi umwana muri icyo kigero nyogokuru akajya nkubita ngeze aho sogokuru arambwira ati mwana wanjye ngo tujyane tuyagurisha ihene ndebe ko nakugurira amakayi usubire mu ishuri ubwo leta nyine yari itangiye kujya yirukankaho ku bantu bakwiye abana mu mashuri turagenda tugeze aho kabo kuba tumaje kugurisha ihene nahise nsanga papa kuko yari namaze kuhabona yenda navuga ntari papa ni kubavuga kuri papa nibyo koko arambwira ati rwose uri umwana wanjye none se kubera iki nabaye mu buzima bubi n'ishuri nkagera aho ndivamo uhari ntundihirira amashuri arambwira ati rero mwana wanjye ihangane nk'ubwo byagenze gutyo ariko sinakwanga kuko uri umwana wanjye njye wamvuyemo mbere ntabwo nakwanga rero namubwira nti rero nshaka kumfasha nshaka gusubira ku ishuri kandi nshaka no kubanga kuko kwa nyogokuru baranyanga
yarambwiye ati nta kibazo ndahangara. Umusaza naramuherekeje turataha. Tugeze mu rugo aho kwa mukecuru kwa nyogokuru ndamubwira nti rero njyewe ngiye gusanga papa, ntabwo kuguma aha ngaha muntoteza nabivamo, kandi nabonye papa ndagiye akomeze acumbukurira aho mama yari yaracumbikiye. Ubwo nahise mfata inzira nsubira kwawe twiba nyine nsanga papa. Ariho naje kwiherera mbaza papa nti ariko ni ukubera iki wowe na mama mutabanaga? Arambwira ati mwana wanjye bose wihangane kuko ibintu twakoze ntago byari byo gushyira ku mugaragaro. Ati mama wawe mukuru wa mama wawe yari atunzwe na mukuru wanjye, noneho mukuru wa mama wawe arwaye biba ngombwa ko ajya kumurwaza, noneho aba ari njye usigara aho ku rugo. Ubwo na mama wawe nawe yaje gusigara mu rugo kwa mukuru we, ubwo birangira nyine turyamanye uravuka. Ati niyo mpamvu twabihishe, mama wawe arabihisha birinda bigera ubwo bigera aho ngaho utanze. Ariko bihangane papa yaranyakiriye mbaho ngaho bigeze aho nk'umugore we aranyanga muka data. Aranyanga ku buryo bukabije. Ndongera n'ubu ndavuga nti ubuzima saho mvuye saho ngiye byose ni kimwe. Nsubira kwa nyogokuru nawe turabana, nyogokuru nawe akanyanga akanzira yantuma ikintu natinda kukizana akankubita rimwe n'igihe yankubise n'indosho iravunika ngwara igufwa nyine aho yari yakubitiye akangaka kahise kabyimba biba ngombwa ko njya no kwivuza. Ubwo kujya byageze aho nkajya ngenda nkicara kuri fondasiyo iwacu kwa nyogokuru nkicara hano. Ubu ababyeyi iyo babona nza muri ubu buzima koko iyo bareka kumbyara ntigunga, nkarira cyane nkayavuga nti mana iyaba nabonaga umusaza uko yaza ameze kose akantwara ariko nkava muri ubu buzima. Ndi umwana w'imyaka imaze kuzuza 17. Ubwo buzima bugoye bigeze aho mbona wapi byanga kuvamo mpita mfatiraho njya i Kigali kwa Shangazi wa mukuru wanjye. Niho nabaye umushangazi nyine nawe anyitaho amashuri nyacikisha gutyo sinigeze nongera gusubira mu ishuri. Aho kwa Masenge mbayo naho ngeze aho majije kuba nyine umukobwa w'imyaka 18 19 mpita mvuga nti nari maze kubona nyine umusore dukundana, ndenda kuvuga nti rero ubuzima nabaye mureka ngende njye kugerageza nshaka umugabo wenda ibi hari igihe cyazagera nta kizagirwa. Kushangaze ndamusezerera naho bantu rero ngiye kugerageza amahirwe ndebe yuko wenda nazibagirwa ho gato ubuzima bubi nabayemo. Ubwo nahise ndi Kigali ndaza gucanga umugabo ufite imyaka 19. Cyakora umugabo nashatse yaje kumbera mwiza cyane ku buryo aho naba ndi hose rwose pe, kereka wenda Satani sinzi uko akora, kereka nagira ibyo akora bigahinduka. Umugabo ndamushatse ariwe wa wundi mwakundanye? Wa wundi twakundanye imyaka 5. Umugabo turashakana nawe twashakiye nyine yanzaniye mu nzu mu gikoni cy'iwabo kwa mama we niho twabaga. Uwo mugabo turabana muri ubwo buzima kugeza aho tubyara umwana nyine w'imfura turamurera. Igihe ageze amezi abiri umwana nahise mucukira yabita mbyara undi. Ubwo nyine abana banjye basa nkaho umwe agenda arutaho umwaka umwe undi arushaho umwaka umwe babiri abo babiri. Ubwo noneho turangije gushakana gutyo byageze aho noneho ubuzima bw'urugo nabwo buratugora. Tukimara kubyara abo bana ubuzima butubana bubi, abagome naho bo barariyongera aba benshi. Nayo namushatse nyine we yabaga mu murenge wa Mwogo niho twashakaniye tuba muri ubwo buzima bubi. Ariko nyine kubera gusenga no kwizera Imana tukajya dusenga tukabona bimwe birakemutse, ejo hakaza ibindi, ubuzima tubamo gutyo tunarihangana no kurera abana tubona mbese ibintu birakomeye.
umugabo yahise avuga ati rero wa mugore reka ngurishe akabanza kamwe twubake inzu tuve kwa mukecuru kuko urabona yuko kuba atabona igikoni cye ngo atekemo aribyo biri gutera ikibazo umugabo aragurishije akabanza yubaka inzu tuyibamo gutyo noneho abagome barakomeza bakajya badutera baduteza ibintu turivuza nkajya nkora ndwaye buri munsi umva ibintu byari ibibazo ngo twahise wasanze se byarakomokaga hehe si nakubeshya ngo byakomokaga hehe ariko nabo ngiye uko mbibona nabonaga ari ibyo mu miryango y'iwanyu aho uvuka se cyangwa aho washatse cyangwa aho nashatse ubwo byamaze kugenda gutyo badutesha umutwe umugabo aravuga ati reka mushakire ahantu twibera tuve inaha ngaha niko duhita tuva imwogo twizana turacumbika nyine ubu ni umukire watwihereye aha aravuga ati nimubaho ngaho mujye mukontorora iyi sambu yanjye mwibere mu nzu kuko ndabona ubuzima bw'imwogo bwarabananiye niko kuruta ahangaha ducumbitse icyakora kuva twahagera twagize amahoro twagutaha umugabo yanywe akaza akandaza ijoro tukara turwana ibintu ukabona ibintu byadogereye byarahagaze ubu ntibikibaho gutya turi dutuye neza nta kibazo pe arahaha tukarya tukaryama neza ku mutuzo nta bintu bya siteresi bibayeho ariko aho nubwo twari turi byari intambara ikomeye twahoraga duserera twirirwa turwana ku musozi ubona mbese iterambere ntaryo ari ukwirirwa turwana gusa dutongana ubu tutamenya aho biturutse ububanye n'umugabo neza ubungubu hano turi nta kibazo tubanye neza abashyitsi baraza tukabakira neza ntabinube bakagenda bishe nkavuga ati nyamara imana hari ikiri kugenda ikora ariko aho twari turi mwogo nta mushyitsi wadusuraga nta n'umuntu wagendaga mu rugo iwacu kuko sinzi ukuntu byari bimeze muri make ubwo rero ugenda kubona aho tugereye ahangaha nta kibazo rwose none se ubu mu buzima busanzwe ukora iki mu buzima busanzwe ngewe nta kintu mfite cyo gukora ni uguhinga imvura yaguye ibinani by'abakire bakaduha tugahinga tugakuramo icyo turya nta kazi ngira nta bushobozi bwo kuba navuga nti mbonye ubushobozi bumeze gutya ngo mbe nakora ntabwo nabubona umugabo se akora iki umugabo waryohe nyine abo ba bosi baguze inka bazishyira hirya ku gishanga aho mwogo ubwo nyine we agenda agiye gukontorora izo nka areba n'abashumba uko bari gukora akongera akagaruka nawe urebye muri make nako kazi akora nako ntago gashinga ukurikije urugendo wanyuzemo n'ubuzima butoroshye ko ukiri mutoya ni iki wabwira abadukurikiye kumva ikintu nababwira abadukurikiye cyane cyane nk'abana b'abakobwa abana b'abakobwa rwose kwihangana nibyo bya mbere ndetse no kwifata kuko ubuzima nabayemo bugoranye nkagera aho nicara nkifuza umusaza ndi umwana w'imyaka 17 nkavuga nti mana umpaye umusaza akanjyana akanshyira mu rugo rwe wenda nagira umutuzo ibitutsi by'ababyeyi nasigaranye nabo bikahagarara ikintu nabwira abana b'abakobwa cyangwa se n'abandi bateze amatwi ni ukwihangana kandi mu rugendo barimo bakanasenga cyane kuko ibintu byose umuntu ashoborwa no gusenga no kwizera imana bakihangana ibibazo barimo ntibashukwe n'ubuzima barimo ngo babe bakwiyandagaza kuko igihe kiragera imana igasubiza nanjye uyu mwana yaranshubije nubwo nta kintu gifatika nagezeho ariko uko biri ndarya nkaryama abana banjye bariga nubwo ibintu biba bitagenda neza ariko mu bushobozi dufite tugerageza kubatangira amafaranga bakiga noneho bakabona n'icyo barya nubwo biba bigoranye ariko imana irabidushoboza
yabanje guca mbere yuko abona umutware yabanje guca mu buzima butoroshye akiri umwana mutoya bigezaho yifuza ko yashaka umugabo w'umusaza ku myaka ye rero yumvaga yirambiwe yumvaga ntaho ya nta ruhengekera afite ariko yumvaga ko nabona uwo musaza azabona amahoro cyangwa se azatuza murakoze cyane turabakunda kandi turabishimira